Tubashimiye mwese mwesemo gukurikira gahunda za Radio Rwanda. Numwe tujye kubageza amakuru mu Kinyarwanda ku buryo burambuye. Muri kumwe na Martin Nyirije mfatanyije na Ferdinand Uwimana. Dore ingingo z'ingenzi amakuru yacu agiye kwibandaho. Perezida wa Repubulika Paul Kagame ari i Roma mu Butaliyani, aho yitabiriye imirimo y'inama y'abakuru b'ibihugu 20 bikize ku isi. Abahinzi bijejwe ku kibazo cy'ibiciro bihanitse by'ifumbire byagaragaye muri iyi minsi bitewe n'icyorezo cya COVID-19. Minisiteri w'Ubuhinzi n'Ubworozi iri kubikurikiranira hafi mu gufasha abaturage kubona umusaruro mwiza no kwihaza mu biribwa. Muri aya makuru turagaruka ku kibazo cy'abakozi bakoreraga ikigo cy'imari iciriritse cya Atlantis Microfinance. Bavuga ko iki kigo cyafunze kitabishyuye imishahara yabo. Naho abana biga mu mashuri abanza barishimira ko basigaye bafatira ifunguro ku ishuri, bikaba biri kubafasha gukurikirana amasomo yabo neza nta nkomyi. Mu yandi makuru turekeza hirya no hino mu isi, muri Sudani, General Abdel Fattah Burhani uyoboye iki gihugu yavuze ko mu gihe cy'icyumweru kimwe haba hashyizweho minisitiri w'intebe mushya kandi ushoboye. Umushumba wa Kiliziya Gatolika mu isi, Papa Francis, we yemereye Perezida wa Amerika Joe Biden gukomeza guhabwa umubiri wa Kristo, mu gihe abasenyeri muri Amerika bamusabira ko iri sakramento ryahagarikwa kuko ubutegetsi bwa Biden ngo ntacyo bukora ku bijyanye no gukuramo inda. Tubafite n'amakuru akomeje kuvugwa mu mikino kuri uyu wa gatandatu, nibwo shampiyona y'umupira w'amaguru icyiciro cya mbere y'umwaka 2021-2022 itangira. N'amakuru y'imyidagaduro nayo ntimucikwe mu kanya ni ku buryo burambuye. Ikaze ku makuru ku buryo burambuye, ibitekerezo byanyu tubitegereje ari byinshi. Perezida wa Repubulika Paul Kagame ari mu Butaliyani, aho yitabiriye imirimo y'inama mpuzamahanga y'abakuru b'ibihugu na za guverinoma b'ibihugu 20 bikize ku isi. Ni inama igomba kubera i Roma, ikaba yiga ku ngingo zitandukanye zirimo ingamba zikwiye gufatwa mu kuzahura ubukungu bwashegeshwe n'icyorezo cya COVID-19. Izindi ngingo ziganirwaho harimo ingingo ijyanye n'ubuzima, ibijyanye n'imihindagurikire y'ikirere ndetse n'ingufu. Ni inama rero igomba gutangira mu mpera z'iki cyumweru, abakuru b'ibihugu bitandukanye bigize G20 cyangwa ibihugu 20 bikize ku isi bamaze kugera hariya mu Butaliyani i Roma, harimo na perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Joe Biden. Nibyo, ni inama itangira kuri uyu wa gatandatu ikazageza no ku munsi wo ku cyumweru. Ni inama y'iminsi ibiri. Amakuru aturuka i Roma mu Butaliyani aravuga ko umutekano wakajijwe cyane, ndetse imwe mu mihanda nayo ikaba yafunzwe bitewe n'uburemere bw'iyi nama irimo ibihugu bikomeye cyane muri iyi si kandi byanateye imbere. Nk'uko wabivuze Martin, baraganira ku ngingo zitandukanye, yaba ubuzima, kuzahura ubukungu, imihindagurikire y'ikirere ndetse n'ingufu. Mu gushaka kumenya uburemere bw'izi ngingo bitewe n'ibihisi irimo, reka twifashishe Alex Nizeyimana n'impuguke muri politiki mpuzamahanga tubwire mu by'ukuri uburemere bwabyo. Alex, wiriho neza? Uhereye ku ngingo y'ubuzima igomba kuganirwaho muri iyi nama, ukanareba n'izindi zikurikiraho, bifite ubuhe buremere? Urabona ubundi irahuza ibihugu tuvuga ngo bifite ubukungu buteye imbere, ariko bagatumira n'ibindi bihugu bifite icyo byimariye, niba ariko nabivuga. Guhera ku ubuzima bisa naho ari cyo gishoro kiriho mu bukungu bw'isi yose, hanyuma ariko bukaba bunabangamiwe n'icyorezo cya COVID, aho uburyo bwo kukirwanya busa naho buri imbere mu bihugu byateye imbere nyine muri ibyo bihugu, ariko bikaba bifite ibindi bihugu bikiri mu nzira y'amajyambere bikorana. Kuko ifite aho ihurira n'ubukungu, aho ubuzima butari cyangwa bubangamiwe ubukungu ntibukunda, turabibona n'uko iki cyorezo cyabuzahaje. Nta kuntu rero ibihugu biteye imbere byahura ingingo y'ubuzima kuri uru rwego rwo kurwanya COVID, nuko COVID yazahaje ubukungu, ntabwo iyo ngingo bareka kuyiganira. Nero, utekereza ko ari uwuhe musaruro abantu bakwitega mu gihe baba bari kuganira kuri iki kibazo cy'ubuzima? Umusaruro cya mbere bakwitega nuko
nuko ikintu gikomeye ni ukugera ku nkingo. Kugera ku nkingo ni ikintu bari buganireho, kuko urabona ko bisa n'ibyasigaye inyuma kandi birabangamira ubukungu, bitari gusa mu bihugu bikize n'ibihugu bikiri mu nzira y'amajyambere, kuko bifite uko bikorana ubucuruzi na biriya bihugu byateye imbere. Inkingo rero ijyanye na access ku nkingo no kuzikwirakwiza nta kuntu itari buganirweho. Noneho wabihuza n'ibindi bibazo byugarije isi nk'iby'imihindagurikire y'ibihe n'ibi bijyanye n'ingufu, byo bibangamye gute muri iyi si ku buryo hasabwa ubufatanye mu kugira ngo bagere ku ntego babiyemeje? Urabona kuganira ku bukungu, kuganira ku mihindagurikire y'ibihe ni ikibazo nacyo navuga kiri hagati cyangwa usanzwe y'ubukungu bwacyo, kubera ko hari ibyo bisaba ibihugu byateye imbere gukora, cyane cyane ibikungahaye ibifite inganda nyinshi. Hari navuga ko hari icyo byiyemeje kugeraho, nk'ibihugu rero bagomba kubiganiraho, kubera ko niba ubwiye abantu ngo bagabanye imyuka, iyo myuka iva mu nganda, inganda zizi zikora ibicuruzwa, ubwiye abantu ngo bagabanye gukoresha peteroli ubwayo ni igicuruzwa, ariko ikaba ifite nuko igira uruhare muri iryo hindagurika. Ubwabyo urumva ko ni ikibazo gikomeye gikeneye kuganirwaho ku rwego rw'ubukungu, ariko no ku rwego rw'imibereho myiza, kuko mihindagurikire y'ibihe cyane cyane kuri ibi bihugu biri mu nzira y'amajyambere igenda igira ingaruka ku buzima bw'abaturage. Hanyuma kandi ni ikibazo cyiza kuza mu mutekano, kubera ko twamaze kubona ko ahantu henshi hari hahindagurika ibihe, ubusanga ikibazo cyabaye icy'umutekano w'abaturage, ibyangirika, ababifite toke y'intwaro zishobora kugira ibibazo niba habaye imyuzure cyangwa habaye ibindi bibazo bishingiye ku mvura nyinshi. Ubona ko ni ibintu bikomeye cyane ku nk'ibihugu bikize nta kuntu bitabiganiraho. Utekereza ko urebye izo ngingo zose wenda tunasoza, hari icyerekezo kiragaragara nyuma y'iyi nama y'ibihugu bikomeye mu isi, ku buryo umuntu yavuga ko ibibazo bigaragara muri izo nzego bigiye kugabanuka? Biraza guhinduka. Ubundi inama iteka ibaye haba imyanzuro, hakaba uburyo abantu bumvikana kwishyira mu bikorwa. Igihe rero abantu nk'aba bahuye baganira, byanze bikunze hari icyo bitanga, cyane cyane mu bijyanye nk'ibi bihugu biteye imbere mu nganda, hari icyo biba bisabwa bitari amafaranga gusa, ahubwo birimo navuga no kushyiraho ikoranabuhanga ryatuma uku kwangirika kw'ikirere n'imyotsi ituruka mu nganda zabo ishobora kugabanuka. Iba ari inshingano bihaye ubwo basinyaga aya masezerano, ariko tukanibuka yuko inama ya G20 biraba turiho tunatangira inama yitwa COP ihuza ibihugu byose byatinye kuri aya masezerano. Bivuze ko rero niba iyo nama yegereje, ntabwo inama nk'iyikomeye yaterana ngo ireke no kuvuga ku kibazo kiri bube, ariko ikiri buvemo cyo nuko abantu barakomeza kwibukiranya amasezerano baba barasinye no kwibukiranya buri ruhande inshingano rufite, ariko bakanibukiranya yuko icyo kibazo iyo kititaweho bituma ubukungu buhungabana, kandi ahateranya ibihugu nyine bifite ubukungu buri imbere. Byose bifite aho bihurira n'ubukungu n'imibereho y'abaturage. Arishinizemana, urakoze cyane. Nanjye ndabashimiye. Duhindura ingingo. Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi igaragaza ko ikomeje gushyira imbaraga mu kongera umusaruro w'ubuhinzi, hagamijwe kongera abaturage bagerwaho n'ibiribwa byiza kandi mu buryo buhagije. Reka ibindi tubibaze Fiston Felix Habineza. Mu gishanga cya Bahimba kiri hagati y'imisozi miremire mu karere ka Rulindo, abahinzi ba koperative Kovamaba barabagara ibigori. Hari n'itsinda ririmo gutera umuti wica udukoko muri ibi bigori.
abahinga muri iki gishanga n'abaturage bo muri aka gace muri rusange bavuga ko bakora ibishoboka byose mu kwita ku bihingwa baba bateye kugira ngo bazabone umusaruro utubutse. Inibyo dukunda kujya cyane n'ibijumba n'ibishyimbo n'imboga n'ibirayi mu gihe cyabyo. Ntabwo dushonje kubera yuko ubasha gufata isuku ugahinga. Muri Rurindo nta nzara ihari. Nkurikije ubutaka dufite twagerageje kubuha ibishoboka byose. Ubu rero tubona umusaruro kuko ushobora kugera hano mu isoko ugasanga ibijumba, bishyimbo, birayi, mbese ibiribwa ngandurarugo byose. Ikiro cy'ifumbire cya DAP twakiguraga mu mafaranga 180, none ubu cyageze ku mafaranga 620, cya NPK cyageze kuri 740. Bifuza kuko byamanuka badukorera ubuvugizi nyine rikamanuka rikagira ngo wenda byibuze niyo ryasubira nk'uko twariguraga, nta kibazo byaba bitwaye, nyine tukakomeza kwihaza muntu za mu biribwa dukoresha inyongeramusaruro. Kuri uyu munsi u Rwanda rwizije umunsi mpuzamahanga w'ibiribwa ubusanzwe wizizwa buri tariki ya 16 Ukwakira. Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi igaragaza ko kwihaza mu biribwa ari intego ya Leta y'u Rwanda kandi ko ishishikajwe no gukemura ibibazo byabangamira iyi ntego. Ngabitsinze Jean Chrysostome ni umunyamabanga wa Leta muri iyi minisiteri. Umusaruro wacu ugomba kwiyongera cyane. Nubwo dufite umusaruro twishimiye, tugomba gukomeza gukoresha uburyo bwiza bushoboka bwose. Hari byinshi abaturage batabona, nk'iyo uvuze uti nkeneye imiti myiza ikomeye cyangwa se gukora imbuto z'indobanure, ntabwo wabwira umuturage wangango nakora imbuto y'indobanure cyangwa nakora umuti. Ibyo ni Leta ibireba igafatanya n'abandi. Rero Leta izakomeza gushyira imbaraga mu cyatuma cyose umusaruro uzamuka, ariko izakomeza gushyira n'imbaraga mu kurwanya icyatuma umusaruro ugabanuka. Ku kibazo cy'igiciro cy'ifumbire kiyongereye, Ngabitsinze avuga ko byatewe n'icyorezo cya COVID-19, ariko ko Leta yahise yongera nkunganire hagamijwe kugabanya amafaranga umuhinzi ayigura. Ubu rero dukurikirana umunsi ku wundi uko bihagaze ku isi, ariko tunareba biramutse bikomeje noneho twafashe icy'umuturage cyane kirenze. Twe turizera yuko uko tubibona umwaka utaha bitewe n'ukuntu COVID igenda igabanuka, ibice bizashobora gusubira hahandi, ariko ubusanzwe iyo byazamutse natwe bujya twongera nkunganire. Umuyobozi w'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buhinzi n'ibiribwa FAO mu Rwanda, Gilbert Geun, ashima ibikorwa na Leta y'u Rwanda mu kongera umubare w'abagerwaho n'ibiribwa kandi bihagije, ariko anagaragaza ko hakwiye kongerwa imbaraga mu guteza imbere ubuhinzi butabangamira ibidukikije. We do not protect land on the hills. What will happen is that nitutarinda buriya butaka uri ku musozi imvura izabutwara. Hariya rero nituba tudafite ubutaka bwo guhingaho ntituzigera tubona umusaruro w'ubuhinzi, ubwo nta byo kurya bizabihari. Iterambere ry'ubuhinzi rero no kurinda ibidukikije bigomba kujyana ku muvuduko umwe, kuko nta kurengera ibidukikije ubwo nta n'umusaruro w'ubuhinzi uzaboneka. Imibare ya Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi igaragaza ko mu Rwanda kwihaza mu biribwa bigeze ku kigero cya 41.3%, kandi ubuhinzi bugira uruhare rwa 26% mu musaruro mbumbe w'imbere mu gihugu GDP. Fiston Felix Habineza, i Kigali. Urakoze cyane Fiston Martin. Ubwo dukomoje ku bijyanye n'ibiribwa, ubu ngubu mu gihe umwaka w'amashuri watangiye, abanyeshuri benshi barishimira ko basigaye bagaburirwa ku ishuri. By'umwihariko abiga mu mashuri abanza nibo babyishimiye cyane, kuko biri kubafasha gukurikirana amasomo yabo neza nta nkomyi. Ministre w'uburezi Dr. Valentine Uwamariya ubwo yagenzuraga imigendekere y'itangira ry'amashuri mu gihembwe cya mbere nyine by'umwihariko mu Majyaruguru, yasanze iyi gahunda yo kugabura abana ihagaze neza muri Intara y'Amajyaruguru. Reka tubibaze Mbarushimana Piyo. Kurya bimfasha kuba nkurikira amasomo neza, kiga neza. Mpunzimana Bizimenyera ni umwana w'imyaka 13 wiga mu ishuri ribanza rya Cyanika. Arishimira ko ubu hasigaye afatira ifunguro ku ishuri, bityo agakurikira amasomo neza umunsi wose nta nzara afite. Nize mu gitondo kugeza ubu ndataka umugore saa 10 tutatwarya, wasanga mu ishuri umuntu ari gusinzira, umuntu ageraga mu rugo agasanga ntabariyo bagiye mu murimo, maze umuntu akabwirirwa. Ariko ubu ni ukurya ukumva kuriya ukaguma ku ishuri. Ndi no gushima Perezida Paul Kagame na Minisitiri w'Uburezi kubera yashyizeho kujya turarya ku ishuri. Nzatsinda neza, nzava umusirikare. Ibyishimo bya Nkunzimana abisangiye n'abiga amasomo y'ubumenyingiro muri St Paul mu rwa Tivet School na Cyanika Tivet School. Bariga amasomo y'ububaji, ubwubatsi, electronic services n'ubukanishi. Ni amasomo bashimangira ko abategura kuzavamo
barwiyemezamirimo b'indashyikirwa. Impamvu nahisemo kwiga amasomo ajyanye na carpentry ni uko nabonye carpentry ari isomo ryiza cyane nshobora kuzarirangiza rikagira aho rindenze. Nafashe umwanzuro wo kuza kwiga muri TVET Chanika School kugira ngo mbashe kwiteza imbere mu mikorere, mu bintu byo gukora furnitures kugira ngo nzabashe kwigira aho nigeza. Mwaniga electronic service izamfasha gukora akazi akariko kose nabona mu kibugo. Ubutekinisiye umuturanyi yagira ikibazo wumva ntabwo yarinda yajya gushaka umutekinisiye kandi mari. Twarishimye cyane kubera ko inahangaha nta kigo cyabonekaga kigisha imyuga. Ubuyobozi twabushimira kuko bwaduhaye ikigo cyiza cyane cy'icyitegererezo. Nawe ubirebye nawe kubibona. Urabona ko hakiye rwose bose n'ubibona. Kuva kuri uyu wa kane Minisiteri y'Uburezi iri kugenzura uko itangira ry'amashuri ryagenze, haribwa gahunda yo kugaburira abanyeshuri uko ihagaze, umubare w'abanyeshuri batangiye ishuri n'ibindi. Minisitiri w'Uburezi Dr. Uwamariya Valentine ashimangira ko gahunda yo kugaburira abanyeshuri ihagaze neza mu turere two mu majyaruguru kurusha uko byari byitezwe. Byaranshimishije kubera ko twese twari dufite impungenge z'uburyo bizakorwa, ariko turashima cyane ubuyobozi bw'amashuri bwabyitwayemo neza, kuko amashuri yose twasuye guhera ejo ubona ko iyo gahunda yahamye, baragaburira abana bose. Ikindi nabonye mu gishimishije nuko ababyeyi barabyitabira. Mu mashuri y'ubumenyingiro yasuwe hasanzwe umubare muto w'abanyeshuri. Minisitiri Uwamariya asanga kuba ayo mashuri atagira amacumbi ariryo pfundo ry'umubare muto w'abayigamo. Ntabwo yitabiriwe nk'uko byari byitezwe, ahanini bitewe n'ingendo ndende abanyeshuri bakora. Buri icyo tugiye kureba muri gahunda iza ni ukureba uko twahashyira amacumbi kugira ngo umubare w'abanyeshuri wiyongere, kuko hariho n'abanyeshuri bahoherejwe ariko ntibajyaho kubera iyo mpamvu. Ariko ikindi, buri iyi myuga n'ubumenyingiro habamo ibyiciro bitandukanye. Tugiye rero no kureba rwa rubyiruko rwacikishije amashuri narwo ruze rube rwakora amahugurwa y'igihe gitoya, kubera ko amashuri ya TVET ubundi afite izo nshingano zo guhugura n'abandi bakabasha guhugurwa mu gihe cy'amezi atatu atandatu kugeza ku mwaka. Muri uru ruzinduko hasuwe bimwe mu bigo byo mu turere twa Rulindo, Gakenke, Burera na Musanze, by'umwihariko TVET zubatse ku mupaka zitezweho guha urubyiruko rwaho ubumenyi buhanga umurimo, bityo rucike ku ngeso y'uburembetsi. Muri rusange Minisiteri y'Uburezi yashimye igipimo cy'ubwitabire kandi isaba abarezi kwitanga umurimo wabo ari nako bakomeza kurinda abana COVID-19. Mbarushimana Pio, Radio Rwanda, Majyaruguru. Arakoze cyane Mbarushimana Pio. Hari ibitekerezo byatugezeho Ferdinand? Nibyo byo bikomeje kwisukiranya. Uyu witwa Ineza Abere yagize ati nuko ni by'agaciro gakomeye kuba abana bose ku mashuri bari guhabwa ifunguro rya saa sita. Bizafasha abanyeshuri kwiga neza ndetse banatsinde ku kigero cyo hejuru. Na Jacques yagize ati dukunda amakuru ya Radio Rwanda, ndayumvira inyamasheke. Ni by'agaciro ku abanyeshuri bose bari guhabwa amafunguro ku bigo bigaho. Natwe mu murenge wa Cyato turi gufatira amafunguro ku ishuri, ariko turamutse tubonye abaterankunga byadufasha, bityo ireme ry'uburezi ryarushaho kugenda neza. We niko avuga. Mu gihe uyu witwa Yesu yaratsinze niko yita kuri Facebook Marte, yagize ati ni ukuri kwita ku bihingwa ni iby'agaciro, kandi dukomeze kwita ku bihingwa cyane cyane bizatuma umusaruro wiyongera. Mu gihe witwa Muhirwa Felice yagize ati ni byiza ko abanyeshuri basigaye barya ku ishuri, ni igitekerezo yatanze. Mu gihe witwa Byiringiro Moyize we yagize ati ni byiza ko abanyeshuri bose byaranye bari gufatira amafunguro ku ishuri, bityo bizabafasha kwiga neza nta nkomyi. Gusa iyo gahunda yo guha abanyeshuri ifunguro izagere hose ku mashuri natwe turayikeneye. Hari umurage w'u Rwanda urimo indirimbo n'imbyino gakondo byari byatwawe mu gihe cy'ubukoloni mu Bubiligi bwasubije u Rwanda. Mu kanya turagaruka tubabwira byinshi kuri iyi nkuru. Mu yandi makuru, nuko perezida w'umutwe w'abadepite Honorable Donatien Mukabarisa ari kumwe n'abagize biro y'umutwe w'abadepite bakiriye umuyobozi w'ibiro by'uhagarariye Canada mu Rwanda, ni François Kenevere Dumont. Baganira ku mubano n'imikoranire isanzwe iranga ibihugu byombi kuva mu mwaka w'1963. Perezida
w'abadepite yashimye imikoranire y'ibihugu byombi u Rwanda na Canada igaragarira mu nzego zinyuranye zirimo kuba ibihugu byombi bihuriye mu muryango w'ibihugu bikoresha ururimi rw'igifaransa francophonie n'umuryango w'ibihugu bikoresha ururimi rw'icyongereza commonwealth ndetse no kuba bifite umubano ushingiye ku nteko zishinga amategeko z'ibihugu byombi. Umuyobozi w'ibiro by'uhagarariye Canada mu Rwanda François Kenneville Dumont yagaragaje ko ambasade ya Canada igiye kwibanda ku gukomeza gushishikariza abanyakanada gushora imari yabo mu Rwanda no kwita ku bidukikije, guteza imbere inzego z'imikoranire hagati y'u Rwanda na Canada ndetse no gusangira ubumenyi hagati y'ibihugu byombi. Impande zombi muri ibiganiro zishimiye imaze kugerwaho ziyemeza gukomeza gushyira imbaraga mu mubano ushingiye ku nteko zishinga amategeko, haba mu guha ubushobozi abazigize no gukora ingendo shuri ku mpande zombi ndetse no gukomeza gukorera hamwe mu gushyira imbaraga mu mubano w'ibihugu bisanganywe. Uretse u Rwanda na Canada, perezida w'umutwe wa depite Mukabarisa Donatire kuri wa gatanu yanakiriye ambasaderi wa France mu Rwanda Antoine Humphrey baganira ku mubano w'ibihugu byombi ukomeje gutera imbere. Ambasaderi Humphrey yavuze ko hari abashoramari benshi b'Abafaransa biteguye gukorera mu Rwanda kubera intambwe igihugu kimaze gutera. Ce que je peux dire c'est que ce qui se passe au Rwanda ça intéresse beaucoup en France Kigali navuga ko ibera mu Rwanda bishishikaje cyane mu Faransa. Kigali ni umujyi mwiza ukurura abantu, tukizera ko ibyo bizakomeza kwiyongera cyane ko u Rwanda rufite amahirwe menshi bitewe naho ruherereye no kuba ari igihugu gikoresha indimi nyinshi. Ibyo bizatuma u Rwanda rukomeza gukura ibigo byacu ndetse n'abadiplomate ubwabo. Deviendra enfin restera cette plateforme attractive pour nos entreprises pour nos diplomates aussi. Perezida w'umutwe w'abadepite we yagaragaje ko ibihugu byombi byiyemeje gukomeza guteza imbere ubutwererane bugaragarira mu nzego nyinshi zirimo n'inteko zishinga amategeko. Mu rwego rw'uburezi, mu rwego rw'ubuzima, mu rwego rw'ubucuruzi n'ishoramari, hari byinshi twishimiye bimaze kugerwaho, ariko tunagaragaza ko no mu rwego rw'umubano hagati y'inteko zishinga amategeko zombi hari itsinda ry'ubucuti ririho. Abagize iryo tsinda ry'ubucutiro bakaba barasuye igihugu cyacu mu bihe bitandukanye inshuro zirenze ebyiri, kandi tukaba twaragaragaje ko twifuza gukomeza gushyira ingufu muri uwo mubano hagati y'intego zishinga amategeko zombi nk'abahagarariye abaturage b'ibihugu byombi. Mu yandi makuru, hari umurage w'u Rwanda urimo indirimbo n'imbyino gakondo byari byaratwawe mu gihe cy'ubukoroni Ububiligi bwasubije u Rwanda. Ferdinand, nibyo twavuganye n'umuyobozi mukuru w'inteko y'umuco ambasaderi Robert Masozera, tubanza kumubaza ingano yabyo. Ni indirimbo rero n'imbyino byinshi bisaga 400,000 byafashwe mu bihe bitandukanye guhera nyine igihe cy'abakoroni muri za 50 ariko no kugeza vuba ngaha bari barakomeje bagenda babifata. Rero nyuma yaho babishyira mu ikoranabuhanga, mu buryo bw'ikoranabuhanga, nuko barabidusubiza. Byari bibitse mu nzu ndangamurage yo mu Bubiligi yitwa Musée Royal de l'Afrique Centrale. Kubidusubiza rero bifite akamaro n'agaciro mu nzego wenda nashyira nko muri eshatu. Mu rwego rw'amateka, buriya ni isoko y'amateka nyine, kuko muri izo ndirimbo harimo amakuru menshi y'amateka. Ahandi ha kabiri navuga ni mu rwego rw'umuco n'ubuhanzi, kuko izo ndirimbo n'imbyino ibyumvise usanga nyine koko ingeri y'ubuhanzi irimo inganzo, abahanzi bakiri bato bashobora kuvomamo inganzo zabo. Kindi navuga ndacya gatatu ni nko mu rwego rw'uburezi rw'ubushakashatsi, kuko urabona ko harimo rwose amakuru menshi y'uburezi n'ubushakashatsi. Rero ni ibintu tubona Ferdinand by'agaciro ku Rwanda twakwishimira. Ibikubiyemo yaba muri izo mbyino ndetse n'indirimbo gakondo abanyarwanda bari babizi,
ibihangano byinshi ni bitari bizwi mu by'ukuri n'abanyarwanda cyane cyane ibyo byafashwe hambere nko mu gihe cy'ubukoroni muri za 50 ndetse kuzamura 60 kuko buri mwaka bagiye babifata rero usanga harimo imbyino n'indirimbo z'ubwoko bwinshi harimo indirimbo n'imbyino zakoreshwaga mu mihango y'ibwami harimo indirimbo n'imbyino byakoreshwaga mu bitaramo mu mirimo isanzwe y'abanyarwanda baba bagiye guhinga guhiga hari n'indirimbo nyinshi zo ku rugamba zo hambere nyinshi hakabamo rero nyinshi ntabwo abanyarwanda bari baziza ariko harimo na nkeya abanyarwanda bamenya usanga n'ubu ngubu zijya zikirimwa urugero harimo nk'iriya ndirimbo imenyerewe bene Imana harimo bagore beza amararo harimo imparamba harimo nyinshi n'izindi ariko usanga uko ziririmbye cyangwa uko zaririmbwaga icyo gihe nuko ziririmbwa ubu usanga harimo itandukaniro pe uko nko mu Kinyarwanda umwimerere injyana ikoreshwa ndetse usanga zaragiye zihindurwa akaba ari n'impamvu tubona yuko kuzazishyira ahagaragara abanyarwanda bakazumva zishobora kuzababera koko isoko y'inganzo yabo mushingiye ku mwimerere wazo hari icyo abahanzi muri iki gihe bashobora kuzibyazamo umusaruro noneho mu buryo bwo kunoza kwagura inganzo yabo cyane rwose kuko abahanzi cyane cyane b'indirimbo ariko n'izindi ngeri z'ubuhanzi n'ubundi twebwe nk'ikigo nk'inteko y'umuco ishinzwe izo ngeri z'ubuhanzi twajyaga tuganira nabo tumaze kubona yuko usanga mu buhanzi bwabo harimo ikigero kinini cy'ibitirano biba byaravuye mu mico yo mu mahanga noneho twaganira tugira ngo tubakangurire ahubwo kuvoma cyane cyane mu murage ugasanga nabo baratubwira bati se twavoma hehe ko nta byo dufite rero izo ndirimbo imbyino zisaga 400,000 twe turabonamo noneho yuko abahanzi bandi bazigeraho zizabungura byinshi harimo urwego ariyo njyana ari amagambo ariko bakaba banabihuza n'iki gihe tugezemo nyine kuko hari nk'abahanzi dufite mu Rwanda kuko ubona bageze rero bafatiye iyo nganzo ya kera kuko nanone ntabwo umuco n'ubuhanzi aba ari ikintu kirambaraye aho ngaho kidakura bo rero nibwira yuko byabafasha bakaba wenda banakwihangira nabo ibyabo ariko ukabona nibura igice kinini n'icy'umurage w'u Rwanda kuko nk'ibishize ku ijana rwose usanga ubuhanzi hejuru ya 50% twari twaragize impungenge turimo kubona yuko ari bituruka hanze icyaduha rero nibura 60-70% kuzamura bikaba wenda ari ibivomye mu murage gakondo noneho 30% wenda akaba ari ibyo bihangiye cyangwa batihanze ko nabyo umuco biremewe. Robert Masozera akaba ari umuyobozi mukuru w'inteko y'umuco asobanuraga kuri ibi kuri uyu murage w'indirimbo n'imbyino gakondo byari byaratwaye mu gihe cy'ubukoroni ariko bikaba byasubijwe u Rwanda. Mwani makuru akomeje kuvugwa nuko Perezida wa Repubulika Paul Kagame uri i Roma mu Butaliyani agiranye ibiganiro na Ngozi Okonjo-Iweala uyu akaba ari umuyobozi mukuru w'umuryango w'ubucuruzi aho aba bose rero bitabiriye inama mpuzamahanga y'abakuru b'ibihugu na za guverinoma y'ibihugu 20 bikize ku isi G20 inama iterana muri izi mpera z'icyumweru. Bamwe mu bakozi bakoreraga ikigo cy'imari iciriritse Atlantis Microfinance baravuga ko iki kigo cyafunze kitabishye imishahara yabo bakaba basaba inzego zibishinzwe kubarenganura. Inkuru irambuye turagezweho na Uwitonze Providence Shadia.
Aba bakozi bakoreraga ikigo kimari iciriritse kizwi ku izina rya Atlantis baragera kuri 11 bavuga ko nyuma yuko ikigo gihombye bikaba ngombwa ko gikinga imiryango basezeranyijwe kwishyura none bakaba barategereje igihe gisaga imyaka 2 batarishyurwa kuri kuva mu kwa 7 2019 ubu ni ukuvuga ngo uyu mwaka mu kwa 7 twujuje imyaka 2 nge bari bandimo miliyoni 4 ngaruka zo zirahari nk'ubu nge mfite umugore n'abana urumva hari ikibazo cy'ubukene twahuye nacyo yange ni miliyoni 3,500 n'ibihumbi 20 birengaho turifuza ko ababishinzwe babikurikirana tukishyurwa cyangizeho ingaruka nk'ayo mafaranga iyo nyabona ari kwiteza imbere twari twaranze no gukora handover ariko baratubeshya ngo nitugire vuba vuba ngo niturangize basahita batwishyura nk'iyo miliyoni 200 yo baza kuyampa wenda nari gushaka n'ikindi kintu nkora Umuyobozi ushinzwe gukurikirana ibigo by'imari iciriritse muri Banki Nkuru y'u Rwanda Beneri Clarisse Mushimirwa avuga ko basabye abakozi kwihangana kuko hagombaga kubanza gukorwa ubugenzuzi bujyanye no kwishyura abari barabikije muri Atlantis ndetse no kwishyuza abari babereyemo iyi microfinance imyenda nabo bakaza gukurikiraho ikibazo cya Atlantis microfinance ni ikibazo kizwi kuko Atlantis ni ikigo cy'imari cyakoraga gifite uburenganzira bwa Beneri cyo gukora n'ikigo cy'imari iciriritse turimo turakorana na n'ushinzwe gusesa Atlantis kugira ngo hishyurwe abari bafitemo amafaranga ubu abagera hafi 40% bamaze kwishyurwa noneho ikindi kirimo kirakorwa ni ugushaka uburyo hazaboneka ubwishyu buzishyura abo bandi Atlantis biremye imyenda ni ukuri icyo twababwira ni ukwihangana bagategereza cyane yuko bari ku rutonde rw'abantu bagomba kuzishyurwa Beneri ivuga kandi ko iki kigo cyatangije miliyoni 60 z'amafaranga y'u Rwanda cyafunze kimaze kugira abakiriya bagera ku 72,182 kugeza ubu abamaze kwishyurwa imyenda Atlantis babereyemo ni 39% by'abari bafitemo amafaranga bityo ko abandi babuze ngo bishyurwe ariko babonetse basubizwe ubwizigame bwabo Witonze Providence Shadia I Kigali Naho kuri wa gatanu Fawe ishami ry'u Rwanda yatashye ku mugaragaro ikigo gifasha kwigisha abagore n'abakobwa kwihangira imirimo bamwe mu bana b'abakobwa bafashwa na Fawe Rwanda bavuga ko bigarura icyizere cy'ubuzima ni nyuma yo guhabwa amahugurwa ajyanye n'ikoranabuhanga imiyoborere no kwihangira imirimo Mbabazi Dorothy binyuze mu kigo cy'amahugurwa cya Fawe kigamije kubakira ubushobozi abagore n'abakobwa batagize amahirwe yo gukomeza amashuri aba bagore n'abakobwa bigishwa amasomo y'ubuzima bw'imyororokere ikoranabuhanga imiyoborere ndetse no kwihangira imirimo bamwe mu bahawe amahugurwa na Fawe ishami ry'u Rwanda bavuga ko biyumvamo icyizere cyo kuzaba abantu bakomeye ubwo baduha amahugurwa ya ICT amahugurwa y'ubuzima bwacu amahugurwa ya business uko niko rero nakomeje kugenda niyubaka nongera kwigarurira icyizere nakoze umushinga w'ubworozi bw'ingurube So Fawe provides me with Fawe inyishyurira ishuri ikampa na buruse hejuru y'ibyo twanabonye amahugurwa atandukanye ubu ndumva nzaba umugore ukomeye mbese ndumva nzaba nka ministeri become a great woman of tomorrow maybe a minister Ubusanzwe Fawe ishami ry'u Rwanda isanganywe gahunda zitandukanye zigamije guteza imbere uburere bw'umwana w'umukobwa umuhuzabikorwa wa Fawe ishami ry'u Rwanda Antonio Mutoro avuga ko gushyiraho ikigo cyihariye cy'amahugurwa bigamije gutinyura abagore n'abakobwa haba kujya mu nzego z'ubuyobozi ndetse no kwihangira imirimo no kwiyobora kubafita akazi cyangwa se bari mu nzego z'ubuyobozi kugira ngo bibunganire bashobore kumenya uko babikora neza cyane cyane kuri ba bagore bato cyangwa bakobwa kuko leta yacu irashishikariza umwana w'umukobwa n'umugore kujya mu nzego ariko akenshi bajyamo badafite ya experience cyangwa bataranabyize so turagira ngo twunganire leta yacu kugira ngo duteze umwana w'umukobwa cyangwa umugore imbere dukoresheje hano kuko tubahana mentors afungura ku mugaragaro iki kigo Minisitiri w'uburinganire n'iterambere ry'umuryango Professeur Jeannette Bayisenge yashimye uruhare Fawe igira mu guteza imbere umwana w'umukobwa ishyiraho gahunda zitandukanye zigamije kumwubakira ubushobozi bikanafasha leta kwihutisha iterambere iki kigo ndetse na nibindi byinshi bigenda bikorwa na partners bifasha leta kugeza ku byayariyemeje kugeraho haba mu gihe kirekire cyangwa no mu gihe cya hafi nkuko tubizi muri gahunda ya guverinoma y'imyaka 7 harimo guhanga imirimo miliyoni n'igice
kandi hibanzwe cyane ku rubyiruko ndetse n'abagore. Murumva rero senta nk'iyi ngiyi ifasha igihugu kugera kuri izo ntego kiba cyarihaye vuba. Kuva mu mwaka ushize wa 2020, iki kigo kimaze guhugura abagera ku 176. Intego nuko nibura mu myaka itatu kizaba kimaze guhugura abagera ku 200,000. Mbabazi Dorothy, I Kigali. Reka tukomeze turebe ibiri ikomeje kuvugwa hirya no hino ku isi. Duhereye mu gihugu cya Sudani, aho General Abdel Fattah al-Burhan uyoboye iki gihugu yavuze ko mu gihe cy'icyumweru kimwe habashyizweho minisitiri w'intebe mushya kandi ushoboye. Ni mu kiganiro yahaye igitangazamakuru cyo mu Burusiya Sputnik, aho General Abdel Fattah al-Burhan yavuze ko uwo minisitiri w'intebe ushyirwaho agomba nawe gutoranya abagize guverinoma, ariko iyo guverinoma ikayobora na bya hafi n'igisirikare. Yagaragaje ko inshingano bafite nk'igisirikare ari uguherekeza abaturage no kubafasha mu nzi bacyo kugeza habaye amatora. Kwa mbere w'iki cyumweru nibwo igisirikare cyakuye guverinoma y'inzi bacyo yari iyobowe na minisitiri w'intebe Abdallah Hamdok. Hagataho kuri uyu wa gatandatu, amakuru kuvuga ko hateganyijwe imyigaragambyo ikomeye i Khartoum, ni umurwa mukuru wa Sudani, imyigaragambyo yitabirwa n'abamagana ubuyobozi bufitwe n'igisirikare. Muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ho abagize komisiyo y'igihugu y'amatora bashya batangiye akazi kuri uyu wa gatanu. Perezida wa komisiyo y'amatora Denis Kadima yavuze ko bafite akazi kenshi kandi gakomeye mu myaka ibiri iri imbere kugira ngo bategure amatora asesuye kandi yanyuze mu mucyo. Biteganyijwe ko mu mwaka 2023 aribwo hazaba amatora y'umukuru w'igihugu aho muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Denis Kadima yavuze ko hatakaye igihe kinini kigera ku myaka ibiri hashakishwa itsinda rishya rya komisiyo y'amatora, ku bw'ibyo ko bagomba gukora cyane muri iyi myaka ibiri iri imbere kugira ngo bubahirize ibiteganywa n'itegeko nshinga bijyanye n'amatora ya 2023. Umunya-Ethiopia Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus ni umukandida umwe rukumbi ku mwanya w'umuyobozi mukuru w'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima, n'ubundi niwe wari usanzwe ariyoboye. Uyu mugabo w'imyaka 56. OMS yavuze ko ibihugu 28 birimo byo mu Burayi na Afurika aribyo byatanze kandidatire ya Dr. Tedros. Mu kwezi kwa gatanu umwaka 2022 nibwo hazaba amatora yo kumenya ugomba kuyobora iri shami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima mu yindi myaka itanu iri imbere. Ariko nyine ibinyamakuru bikandika ko kuba Dr. Tedros ari we mukandida rukumbi afite n'amahirwe menshi yo gutorerwa gukomeza kuyobora iri shami rya Loni ryita ku buzima OMS. Hari ibihugu byinshi byagaragaje ko bimushyigikiye. Muri Guinea ho itsinda ry'intumwa za CEDEAO, uyu ni umuryango w'ubukungu uhuza ibihugu byo mu burengerazuba bwa Afurika, riri muri iki gihugu mu kureba uburyo ubutegetsi bwasubira mu maboko y'abaturage. Ni itsinda riyobowe na Jean-Claude Cassibru, uyu ni perezida wa komisiyo ya CEDEAO. Ni ubugira gatatu intumwa za CEDEAO zijya muri iki gihugu kuva mu kwezi kwa cyenda ubwo perezida Alpha Conde yahirikwaga ku butegetsi bikozwe n'igisirikare. Izi ntumwa za CEDEAO zigomba kugirana ibiganiro n'abagize ubuyobozi bw'inzibacyuho muri iki gihugu, hashakwa uburyo uyu muryango wagira uruhare mu migendekere myiza y'inzibacyuho no gutegura amatora. Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Joe Biden we yavuze ko mu biganiro agiranye n'umushumba wa Kiliziya Gatolika mu isi Papa Francis batigeze baganira ku ngingo ijyanye no gukuramo inda, kandi ko Papa yamwemereye gukomeza guhazwa cyangwa se guhabwa umubiri wa Kristo mu gihe agiye mu misa ubwo Ukarisitiya. Nubwo hari abasenyeri muri Amerika bakomeje gusaba ko Joe Biden yahagarikirwa amasakramentu harimo no guhazwa cyangwa se guhabwa umubiri wa Kristo. Impamvu nta yindi ni uko abasenyeri banenga ubutegetsi bwa Joe Biden ku kuba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hari aho gukuramo inda byemewe. Nubwo Joe Biden we ubwe yakomeje kuvuga ko atemera ibijyanye no gukuramo inda, ariko akavuga ko nk'umuyobozi watowe n'abaturage adashobora gutsindagira mu baturage ibitekerezo bye bwite. Muri ibiganiro byamaze iminota irenga 80, Biden yashimye Papa Francois ku kuba akomeje gukorera ubuvugizi ibihugu bikennye n'ibiri mu ntambara, n'uburyo akomeje kugaragaza kanganye n'ikibazo cy'imihindagurikire y'ikirere, ndetse n'uburyo umushumba wa Kiliziya Gatolika ku isi asaba umuryango mpuzamahanga gusaranganya inkingo za COVID-19 kugira ngo iki cyorezo kirangire. Ikindi twavuga ni uko abatalibani bo bakomeje gusaba banki y'isi kubafasha kubona amafaranga Afghanistan yabikije mu bihugu by'amahanga kugira ngo abafashe guhangana n'ibibazo by'ubukungu, inzara n'ubukene byugarije icyo gihugu. Afghanistan yari yarabikije mu mabanki atandukanye akomeye yo mu Burayi no muri Amerika amafaranga menshi, ariko aya mafaranga yahise akumirwa kuva abatalibani bafata ubutegetsi mu kwezi kwa munani uyu mwaka. Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ya Afghanistan ivuga ko
mu gihe aya mafaranga yaba arekuwe nabo bazashyira mu bikorwa ibyo basabwa n'amahanga birimo kubahiriza uburenganzira bwa muntu, uburezi ku bakobwa n'abagore n'ibindi bitandukanye. Reka twitse gato duhinduke n'amakuru akomeje kuvugwa mu mikino no mu myidagaduro. Reka tujye no muri basketball, turi kumwe na Mugaragu. Mugaragu, muri basketball byifashe bite? Marite wiriwe neza. Muri basketball nyirango mu kanya amaze gusozwa umukino wa mbere muri finali mu bagore, aho ekipe ya reg y'abagore maze gutsinda de hops amanota 74 kuri 77, witwa Akon Losport wa ekipe ya reg akora watsinze amanota menshi agera kuri 20 ndetse nakora na rebounds agera kuri 14. Mu kanya mu minota mike yagusigera kuri 6, ekipe ya reg y'abagabo iraza gukina na Patriote inafite igikombe. Marite nyemerera gato yampereze amasegonda 30 abafana ba reg turi kumwe hano baba bari kwishimira intsinzi y'abagore ndetse baniteguye uko ekipe y'abagabo iza kwitwara. Amasegonda 30 ubundi tubone gutanga umwanya kamurare gatoya. Rege yacu ikipe dukunda, uza gukunda, tuza kurwanirira. Rege yacu, rege power, rege power, rege power, rege power. Umuriro ni ahantu hose mu gihugu hose. Ni nkunda amace w'ikirinda ni umukunzi wa rege uyikurikiranira hasi cyane ko n'ubundi kirinda hari elegitorogazi kamwe murunga. Ariko ni rege yacu, ni ikipe ifite football, volleyball, basketball club. Ni ukuvuga ngo ni nayo mpamvu turi ahangaha urimo uratubona. Ariko ikipe ya de hops turayikubise, ubu hakurikiyeho rege y'abagabo, hakurikiyeho na Patriote. Na Patriote urumva nizo tujye guhura, kandi dukeneye igikombe, dukeneye igikombe kuko buriya rege iragikeneye cyane. Marite wamufite, urabona abafana bamaze guhabwa ikaze muri Kigali Arena, aho ubu kugeza ubu ngubu nyuma y'ibihe bya COVID abafana bamaze kugaruka abikingije, abafite na resita za COVID ndetse baba baguze n'amatike. Bibutse ko ku munsi w'ejo n'imikino yaza gukomeza, bari guhatanira imikino itatu. Ni ukuvuga ngo ekipe itanga indi ya mu bagore ndetse no mu bagabo, hagati ya rege na de hops mu bagore, rege mu bagabo ndetse na Patriote itanga indi imikino ibiri, niyo itegukana igikombe cya 2021. Mugaragu urakoze cyane. Urakoze Marite. Reka tunasoreze n'aha ngaha, tubashimira cyane mwese twabonye muri gahunda. Nari Martin ngejeje mfatanyije na Ferdinand Uwimana, tubifurize weekend nziza aho muri hose.